ibihe byiza kuri we turi kumwe gatanu kuri gatanu udahwema kutwereka ko dukurikiye kandi tuba turi kumwe nkubwira ngo amahoro n'umugisha nimba bitanameze neza humura bizagenda neza ndakwifuriza ko byakemuka ibyirimo byose bitandukanye ndakubwira ngo kora subscribe dukomeze kubana gatanu kuri gatanu ujya handi ku bitekerezo wandikamo amazina wifuza ko tugusobanurira tuzabigukorera like na share ni inkunga ikomeye cyane urabudufashije guteza imbere iyi nkuru tubasobanuriramo amazina umuntu akabasha kumenya izina ndetse n'ibimuranga n'imyitwarire abafite tutabatindiye reka tugaruke ku mukunzi wacu adusabye izina Shabani Shabani ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rikomoka mu rurimi rw'icyarabu Ikibengali Umuhindi Marathi Oriya nk'uko abantu babiri bo muri Tanzaniya Repubulika yunze ubumwe na Amerika babitangaza izina Shabani rikomoka mu cyarabu kandi risobanura amahirwe meza Ukurikije umukoresha kandi ukurikije imibare yo mu kinyejana cya cyenda Shabani ni umuntu ufite insinzi yerekana guhanga gukomera kwihanganira urugwiro umwuka mwiza guhangana n'ibibangamye kwerekana ibyo yagezeho Shabani ni umuntu ugira kamere muri we akaba yayigaragariza abo bari kumwe cyane cyane kuyereka ababyeyi be cyangwa abavandimwe be ni umuntu uba wumva yabo umuyobozi ahari hose ntabwo akunda umuvugiramo abayumva hari hose bagendera ku mategeko ye byana kwanga kabereka ko abayobora byaba na ngombwa agakoresha imbaraga kazamo no kurwana gusa ni umuntu mwiza ushyira mu gaciro kandi uzi kumva icyo umubwiye uretse ko iyo hari icyo mutumvikanyeho ashaka kukwereka akoresheje imbaraga ze zose ni umuntu utajya upfa kuva ku izima gusa iyo akwemereye ikintu aragikora kandi aharanira akagira n'ishyaka kugira ngo arirwanire abe ndetse n'uwo baziranye gusa iyo umuhaye gahunda yigenderaho kandi akaba yumva ko ugomba no kuyubahiriza ni umuntu utuje kandi ugira umutima w'impuhwe wiyumvamo abantu bose kandi akunda abakobwa cyane ndetse n'abagore muri we biba bigoye kugira ngo uzamusange yarashatse umukobwa umwe nk'umukunzi we cyangwa umugore umwe n'umukunzi biba hake cyane iyo umukobwa cyangwa uwo muhungu amufata neza kandi amuha urukundo rwuzuye Shabani nawe akaba yaratuje yarabashije kwiyakira muri we kamera afite yo gukunda abagore n'abakobwa yaragabanutse nubwo atari bose biba Shabani ni umuntu wigaragaza mu bandi ko ari umuntu ukomeye kandi ufite imbaraga mu byo akora byose ko nta kintu na kimwe gishobora kumunanira ni umuntu uri hejuru kandi ukunda kuvuga cyane ahantu ari ni wahayoberwa kubera ko bavugira hejuru akunda kujya impaka cyane akumva yuko ari we watsinda kandi akumva ko ibyo avuga byaba ari ukuri biba bigoye kugira ngo umutsinde ajya impaka cyane kandi akunda kuburana kandi abazi ibintu byinshi bitandukanye kuko akunda kubaho neza kandi mu buzima bwiza yambara neza ndetse akanitwara neza mu buzima arimo aba yumva umwuzi cyangwa umubona amufata nk'intangarugero dore ko akunda ibintu byiza imyambarire ubuzima bwiza kujya ahantu hatandukanye ndetse heza no kwigaragaza mu bandi ko ari umuntu ukomeye kandi uzwi cyane Shabani ni umuntu ukunda ubuzima bwiza kandi bwuzuyemo byose akunda amafaranga uretse ko ayatanga iyo umweretse icyo yakeneyemo kandi wayamusabye ariko iyo wihaye cyangwa ukayafata utamusabye cyangwa akamenya ko hari ibyo ushaka kumunyanganya biba bigoye kugira ngo mwumvikane kuko aho ngaho nimwamerana neza ni umuntu mwiza wiha agaciro wimenyera ibyo udapfa kugaragaza ibyamubayeho cyangwa ibyo yiriwemo mu bandi cyangwa mu wahuye nawe kuko iyo ikibazo cyabaye arakigumana ubwe wanamubona n'umenye ko ari we ushobora kuba wahuye n'ikibazo runaka n'ubwo waba ubizi azi kubaho mu buzima yiyumvamo kandi yumva ashaka bwazamugeza heza uretse ko arwanira ishyaka buri wese Imana ikomeze ibarinde turakwifuriza amahoro n'umugisha mu byirimo byose bitandukanye ikiganiro ubusobanuro bw'amazina n'akagaruka cao cao naho ubutaha